Oui baby, umeze ute se wanjye? Ariko sha, uzi ukuntu umuntu aba agukumbuye? Uba waragiye ugaceceka, nta no kuvuga kweri. None se be, uyu munsi waza kuboneka ku mugoroba nyine nkaza kukureba? Jesus is Lord. Urabona uze kuza nyine ha hantu hamwe nyine tujya duhura n'ubundi duhura. Hey! Amaze n'igihe nawe nadakora nyine n'iki n'iki. She what? Tuze guhura kabisa. Jesus! Sawa chéri wanjye. Mwah. Hey! Meze pisi wabuze? Sha, meze neza pe. Ngo gute se shaka ko wabuze? Shamba ndimo nembura nyine nirera usuka imeza n'ibintu by'ibyana biri hafi aho. Hey! Ariko ndabishaka mwana, ahubwo reka tuganire umbwire ukuntu bimeze muri iyi. Se mwana, ubu turaba tuganira ku kira? Nari nibagiwe no kukubwira akantu, uzi amakuru nkuzaniye. Kagira inkuru rero, icyo ni cyo nkukundira. Ava se utaguruka wagira ngo bakuroze inyuma. Ariko ako kantu unyujemo ntabwo ari sawa, utangiye gusebanya. Okay, kari akanyuzemo. Ngaho mbwira rero utanyibagiza. Urayakunda ariko nanjye njya guhera ku gihe wowe. We mbese udasiba kunsebya mu bisanganye nabyo we, waretse ko ukava mu bigambo. Jesus! Kuko karibanganyaga iso wakubye. Urakariyemo. Sorry, ngaho mbwira. Uzi imiti mvuyemo? She what? Nawe se usigaye wijajarara? Eh, birenze. Jesus! Wakintu wese, icyo cyana ni cyande? She what? Nta kintu, uzi ko twakoze na video mu munota umwe yarigwije amalayika 1000 n'amaviyuzi 1000? Byari biryoshye. Nawe sinavuga nka Ariko nawe urinjajwe, ibyo bigambo What? byose niko nari mbikubajije, ko nari nkubajije icyana wariye, ibyo bigambo byose Yesu! nari mbikubajije, injajwa mbi gusa. Humura papa wanjye, ndayaguhera ku gihe, nayaguha n'atayaguha ariko wose ibyo wavuga. She what? Ushatse kuvuga ko nta nkoresho mfite se? Ubwongo yangira amena. Jesus! Wowe rega ntibyakunda, ntabwo byakunda wowe. Mani, wambwira neza nyako. Mani, ni mushiki wawe rega. Jesus! Serious? Yego. Mwakuyemo imyenda se? Jesus is Wamubonye wese? Lord. Wese? Yego. Kuva ku mutwe kugeza ku maguru? Yego. Jesus! Aha ni kuri ribu tuvugana? Yego. Ubu muri aka kanya tuvugana nishe umuntu. Serious? Aho kubana n'umuntu ujya mushiki wanjye naba muri gereza.